Imirasire TV, isoko y'ibyishimo. Isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu. Kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma, abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Nashakaga kubasaba mbabwira kwihangana, kubera ko inkuru urukundo nyarukundo iri ku gitinda ukuntu. Ariko ikibazo nta kindi nuko tuyikora turi babiri, rero undi tuyikorana kubera ibindi bibazo byo ku ruhande ntabwo akunda kuba hari. Nukuri bityo mujye mutwihanganira rwose, buri uko ibonetse tuzajya tuyibagezaho. Nukuri murakoze kubinyemerera. Nkimara kugera muri salo nkazengurutsa amaso yanjye hose, nahise nikanga nibaza igihe ibyo bintu byabereye muri iyo nzu, kuko nyuma yo kwinjiramo ngasanga hatandukanye cyane nuko nahasize mu gitondo, kuko hari hateguye mu buryo wagira ngo hari ikirori cy'akataraboneka. Uhereye ku mitako yari iri mu ntebe zo muri salo, kuri purafo, ibikuta byose hagiye handitseho n'amagambo asa neza mu mabara yose, aho ikaze mama wa Gema amubwira ngo agire ubwisanzure bushya mu buzima bwe, ndetse n'andi avuga ko kuva uwo munsi Gema agiye kumurwanirira akamubera umubyeyi amwitura ibyo yamukoreye kuva akiri umwana muto. Namaze kubona iyo mitako ndebye mu ntebe aho mama Gema yari yicaye, mbona ari kuyitegereza cyane, mu maso ye hagatembamo amarira. Mpita nsaba Gema ko twamwegera ubundi akabona ko tumuri hafi, kuko kuba twamuvanye iwabo ntabwo ari byo bihagije gusa, kuko agomba kubona ko tunari kumwe nawe mu busabane. Ako kanya twese tumwicara iruhande, wakomeza kwitegereza salo yose uko imeze. Nuko Gema ahita atubwira ati munyihanganire, kubwo kuba inzara imaze kubagera habi ndumva yiri wo mwanya mwiza wo kuba twafata amafunguro ubundi tugasubiza agatima impembero. Daniela ati ati rwose njye wagira ngo ndimo kurota, kuko ntago ndi kwiyumvisha uburyo ndi kure ya Gareti, ku buryo atamfiteho ububasha, ku buryo ndi kumva n'ibindi byose nabyihorera, ariko ngakomeza kwibera muri uyu munezero. Gema ati oya mama, ibyo turaza kubiganiraho tumaze gufata amafunguro, ubwonko bwacu buri hamwe, kugira ngo tunagusobanurire byose uko bimeze. Ako kanya Daniela yamaze kubyumva ashatse kugira ikindi kintu avuga, mbona Gema arahagurutse ahita agana aho twari twabonye mu gitondo ko hari igikoni. Nuko nanjye ngumaho muri salo na mama we, ariko nta magambo, kuko ntacyo nari mfite cyo kumubwira. Kugera ubwo Gema yagarutse ateruye ibisorori, ubundi abirambika ku meza, ahita atubwira ko twakwegera ameza, abivuga asubira kuzana n'ibyari bisigaye. Uko umubona ukabona ari mubwira bwinshi cyane, bigaragara ko mu buzima bwe nta wundi munsi yigeze agira nk'uwo nguwo. Ubwo nahise nsaba Daniela ko yahaguruka ubundi tugasanga ameza. Nuko arahaguruka twegera ku meza, bihurirana nuko Gema yarazanye ibisigaye ndetse n'amasahani, ubundi ahita yicara iruhande rwa mama we. Nuko ahita amwarurira ibiryo amushyira imbere, amubwira ko yatetse ibiryo akunda. Ako kanya njyewe inzara yari ingeze habi, nta mwanya wo gutekereza nari mfite. Nahise narura vuba sinjye warose ibya mbere bigeze mu kanwa, numva ndiruhukije mu nda, naho hatangira kwishimira ko mpibutse. Ngiye kumva numva ngaruye ubuyanja, ariko kubwo kuba nari mperutse kurya mu ijoro ryashize, naryanye umuvuduko ku buryo habuze gato ngo binige. Ngiye kubona mbona Gema ari kunyitegereza, murebye ahita azunguza umutwe ambwira ko nakomeza nkarya. Ibyo kuganira byo ntago byari bihari, ahubwo wenda nagabanije umuvuduko mu kurya, ariko nkomeza kurya. Ku rundi ruhande Gema yari ari gusangira na mama we, amutamika nk'umwana mutoya. Ngiye kubona mbona amarira ku maso ya mama wa Gema ari gutemba akagwa mu biryo. Mu kubitekerezaho mbona arambitse hasi ku meza ikirisho yari afite. Nuko atangira gusepfura mu magambo ateye ubwoba n'intimba y'agahinda, avuga ati gusa abana banjye ndumva mfite ubwoba. Nibyo wenda iki cyemezo mwafashe, wowe Gema washakaga kundamira no kurengera ubuzima bwanjye, ariko wirengagije ko ubwawe wamaze kubushyira mu kaga, kuko Gareti ukuntu muzi ntabwo azaruhuka atatubonye, kuko umujyi wose azawuzenguruka kugeza igihe azatubonera urugo ku rundi, ndabizi azadushakisha. Gema
ahita avuga ati oya mama wowe gabanya guhangayika, nta kintu na kimwe kizabaho, ikindi kandi natwe ntabwo tuzicara ubusa kuko tuzagira icyo dukora. Daniyela ahita avuga ati ubuse muzakora iki? Gusa abana banjye ntabwo nabura kubabwira ukuntu mbishimiye cyane, nubwo wenda ntagize amahirwe yo kuba mbafite kera ubwo ibyago byanjye byatangiraga, ariko ubu ngubu ntabwo mwakumva uburyo mbishimiye bidasanzwe. N'uyu musore nubwo ntamuzi ariko ni intwari cyane biragaragara. Ndamusubiza nti murakoze cyane. Daniyela ahita avuga ati none se wowe n'umukobwa wanjye muziranye muti? Gema ahita avuga ati se mama ibyo nibyo biguhangayikishije? Daniyela ahita avuga ati umva da, mbure kubihangayikira se kandi ngomba kumenya ibimwerekeyeho byose nk'umusore nabonye nk'intwari. Birumvikana ngomba kumufata neza ku buryo atazagucika, cyangwa hano hanze ntago hari abakobwa bameze nka kera ku bwacu. Gema ahita avuga ati ariko mama uzi ko ntari nzi ko uzi gutera urwenya? Daniyela ahita avuga ati none se ndi gutera uruhe rwenya? Ibyo ndi kuvuga ni ukuri, ahubwo musore rata nyibwirire, wowe n'uyu mukobwa mwamenyanye gute? Ndamusubiza nti twamenyaniye. Gema ahita nca mu ijambo maze ahita avuga ati twamenyaniye muri kaminuza. Daniyela ahita amubaza ati yo ese burya nawe yiga kaminuza? Gema ahita avuga ati yego mama. Daniyela ahita avuga ati ndabyumva rwose wagize amahirwe, kuko ntago wabona undi musore ubana nawe mu bihe nk'ibi ngo akwizere. Gema ahita avuga ati niyo mpamvu mukunda mama. Gema yamaze kuvuga gutyo ndimo kumwitegereza, nibaza impamvu abeshye mama we ko niga muri kaminuza, nibaza niba yaba afite ipfunwe ry'uko niga mu mashuri yisumbuye bityo nkaba ntari ku rwego rwe, akaba adashaka kubigaragaza. Sinamenye impamvu, ahubwo nkomeza kurya kugeza ubwo na Gema yasangiye na mama w'ubundi twese tugahaga. Gema agatangira kwanura ibyo twakoresheje, ubundi nyuma akaza kuzana n'ibyo kunywa. Ngatungurwa no kubona azaniye mama w'inzoga ya divayi mu za kera cyane, akamubwira ko arimo kumwakira, ubundi akamusukira mu kirahure akamuhereza. Mama we yajya kwakira ikirahure bakagihurizamo hagati mu biganza byabo. Gema ahita amubwira ati mama uyu ni umunsi w'itangiriro ry'ubuzima bushya bwacu, kubw'iyo mpamvu ntago nabura kukubwira ikintu kindi ku mutima, uhereye ku byishimo, akababaro ndetse n'ibindi byose mfite ku mutima. Reka mpere ku kababaro kugira ngo ibyishimo bize kuza nyuma, birangire byibura twishimye. Ariko ikintu cya mbere cyambabaje ni amateka y'ubuzima wabayemo, kuva wahura n'uwitwa papa wanjye akagufata nk'inyamaswa kugera ku rwego rw'uko ubwawe ubaho utariho, kandi uri umugore mwiza ufite n'agaciro nta n'ikintu ubuze. Rwose byarambabaje cyane. Ikindi kintu cyambabaje n'uburyo nabayeho imyaka yose mbizi ko ukorerwa ihohoterwa, ariko nkaba ngomba kwihagararaho kuko numvaga ko ari ibintu bizashira, ariko imyaka igashira indi igataha. Rwose nanjye igikomere wagize ni nkaho twagisangiye, gusa njye nari nkiri umwana nta kintu nari kubikoraho. Ikindi kintu cyambabaje kurusha ibindi ni uko nabayeho ubuzima bw'ubupfubyi, kandi wowe warandwaniriye ishyaka unshakira umugabo utekereza ko azambera papa mwiza. Ibyo ntago mbikurenganyiriza kuko Gareth yakwihishemo ndetse yihisha no mu bandi bose. Nanjye byarambabaje uburyo nabayeho nderwa n'umubyeyi umwe ari we wowe gusa, kandi wagakwiye kuba papa hari icyo ari kugukorera ari ukukwica urubozo gusa. Mama ndakwinginze ubu buzima tujemo nubwo bushobora kutugora, ariko byibura butubera itangiriro ry'ubuzima bushya, bimere nkaho turi wa munsi wavuye aho wabaga ndi uruhinja ukajya kwa Gareth, mbese nkubera umugabo uzaguha ibyishimo utigeze ubona mu buzima bwawe. Mama ikintu cya mbere kinshimishije mu buzima ni ukubona ndi kumwe nawe, nzi ko tugiye kujya dukora icyo dushaka cyose igihe tubishakiye n'uburyo tubishaka. Mama ubwigenge bwawe nicyo kintu nishimiye, ndetse no kumva ubohotse umutima wawe byose nibyo bizanshimisha kurusha ibindi. Ikindi nanjye nkaba nzareka byose mu buzima, ubundi nkaguha ibyo byishimo ku buryo nzakuberaho Gareth atigeze aba. Mama ndashaka kukubona uri guseka waribagiwe ibintu byose byakubayeho muri iyi myaka, mbese utangira ubuzima bushya nanjye bizanshimisha. Kandi mama nzakora buri kimwe cyose kugira ngo ugaruke uko wahoze, kuko ndagukunda cyane kandi nzakurwanirira ishyaka. Gema yamaze kubwira mama we gutyo, mama we ikiganza cye yagiteretse ku mutima we, noneho intimba iri gutuma amarira ashoka ku maso ye, ubundi akagwa ku meza y'aho twari twicaye. Nuko mama we mu kiniga cyinshi ahita amusubiza ati mwana wanjye Gema,
amagambo umbwiye anyibukije byinshi ku buzima bwanjye, kuko nyibukije umunsi nari ngutwite, aho nari nzi kuri marayika wanjye uje kumba hafi, nyuma y'amagorwa y'ubuzima nari maze kujyamo, aho umuryango wanjye wose twari tumaze gutandukana nta n'amahitamo dufite. Nuko najya nkora ku nda yanjye nkumva ndishimye, ku buryo muri njyewe ntazi uko niyumvaga. Noneho uko amezi agenda yicuma indi irimo gukura, ngakomeza nanjye gukuza ibyishimo, kuko mu buzima niyumvagamo kuri marayika uje kumba hafi, ukazandinda ukamara n'irungu. Ariko nyamara nyuma yo kuvuka kwawe nkajya gushakana na Gareti, ngahita nsanga ninjiye mu kuzimu. Nibwo natangiye kuba mu icuraburindi rikabije cyane, ariko ngahora nizeye neza ko isaha n'isaha ari wowe marayika uzahankura, waba uri umwana cyangwa se mukuru. Mbese icyizere nakugiriye kigatuma mpora numva aricyo kimbeshejeho, ku buryo ntakubeshye muri njye nari meze nk'umuntu uzi neza ko uyu munsi uzabaho maze ukambohora. Mwana wanjye nubwo namaze kwangirika kera haba ku mubiri ndetse n'ubwonko, ariko byibura kuba ubohoye roho n'umutima byanjye birahagije. Rero nanjye ngiye kukubera umubyeyi uko ntigeze muba mu buzima. Wa musore wowe ntago nabura uko ngushimira, kuko Gema yahise aca mu ijambo mama we maze aravuga ati, mama, uyu musore yitwa Lewi, ni umukunzi wanjye. Nubwo urimo kunshimira ariko niwe muntu wa mbere ukwiriye amashimwe, kubera ko igitekerezo cyose twagize muri iki gikorwa niwe wagitekereje, nanjye ubwanjye nkaba ntazi ikintu namwitura. Daniela ahita bati, rwose musore, nubwo nta kintu dufite ariko tuzakwitura mu buryo bwose. Ndabasubiza nti, oya, nta mpamvu yo kunyitura, kuko ibyo nakoze nari ndi kwikorera, cyangwa ko ari umurage nasigiwe n'ababyeyi guhora ndi ahantu nkenewe cyane. Daniela ahita bati, ngo wasigiwe n'ababyeyi, bivuze ko nta babyeyi ugira se? Ndamusubiza nti, yego, nta babyeyi ngira. Mama wanjye yapfuye mfite imyaka 8, naho papa wanjye we yapfuye mu kwezi gushize. Daniela ahita bati, yo, ihangane musore, rwose wumve ko hano mu rugo wisanga, nta kintu uzatuburana, kuko ibyacu ni ibyawe nk'umuntu ubashije kuhatugeza. Rwose ujye wisanga nk'umwana wanjye, kandi ngushimiye by'umwihariko. Daniela yamaze kuvuga gutyo ndamushimira, mubwira ko akoze cyane kandi nta kibazo nzisanzura. Nuko we na Gema batangira kuganira bitse imitima, ari nako ari gusoma kuri ya nzoga Gema yamuhaye, mu gihe Gema yari yanzaniye n'utuje ari two twe twisomeraho. Ubwo bamaze iminota itari mike Gema aryamye mu gituza cya mama we. Mbese ubona ibitekerezo ari byinshi cyane. Mbonye bimeze gutyo mpita mbabwira nti, mu by'ukuri ntababeshye, nanjye nishimiye kuba ibyo twatangiye twabigezeho, ubu mukaba muri amahoro, biranshimishije cyane. Kubw'iyo mpamvu ndumva ariko kanya ko kubareka ubundi mukaruhuka, wenda nkazagaruka kubarebeje uko mumeze. Daniela ese bati, yo, ubu se koko uragiye? Ko mbona iyi nzu ari nini se wakwirariye musore, kandi ubishatse waza tukanaha abana, ubundi tugasangira akabisi n'agahiye. Ndamusubiza nti, oya, kubera ko mbana n'abandi banyeshuri dufatanya no kwigira hamwe, ndumva bitaba ari byiza, kuko hari uburyo bworoshye twari dusanzwe tubayeho. Gema ahita avuga ati, mama, humura, azajya aza kudusura, reka tumureke agende ajya no kwitegura amasomo anaruhuka. Gema yamaze kubwira mama we gutya azunguza umutwe. Mama we amubwira ko nta kibazo, ariko asoza ambwira ko rwose sinzabibagirwe, kuko barankeneye mu buzima bwabo. Mu kwibaza ku magambo mama wa Gema ambwiye n'impamvu itumye ayavuga ngo barankeneye mu buzima bwabo, Gema ahita nkoraho ambaza ibyo ndi gutekereza. Mubwira ko ntabyo, ahubwo mpita mpaguruka nsezera kuri Daniela. Ubundi Gema ambwira ko agiye kumperekeza angeze ku gipangu. Ubwo namaze gusezera kuri Daniela mubwira ko ishuri nirimpa agahenge nzaza kureba uko bimeze. Ambwira ko azashimishwa no kumbona aho ari ku manywa, ngo yirebere neza umusore w'intwari adafite igihunga. Mama Gema mubwira ko rwose aricyo kuntakagiza, kuko nta kidasanzwe gihari. Ubundi muhereza umukono nanone, ubundi mva muri salo ngana hanze. Gema mbona banje kunyura mu cyumba, mu kandi kanya baragarutse nawe arankurikira. Twasohotse mu kabingaro kagana muri salo, ubundi tugenda tugana ku rundi ruhande rw'urugo, ari naho hari igipangu. Ngenda ndi gutekereza ku byo tuvuyemo, ariko nanahangayikiye amagambo mama wa Gema avuze ngo Gareti azasaka inzu zose ziba mu mujyi wa Kenti kugeza tubonye. Ndetse nanibaza ku kuntu tukigera aho ngaho Daniela yahise ahabona,
akavuga ngo dushaka kumwibutsa ibya kera, ariko sinabitindaho. Mu kureba iruhande rwanjye mbona Gema imbeho yamwishe, kubera ko yari yambaye agakabutura n'agasengeri yazengurukije amaboko akayahuriza mu ijosi kubwo kwanga gukonja. Nuko mpita mpindukira mubwira ko yasubira mu nzu akareka kwiyicisha imbeho. Namaze kubwira Gema gutyo mbona azunguje umutwe, ntiyagira ikintu avuga ahubwo akomeza kunyitegereza cyane. Mbona azunguje umutwe nanone mubaza impamvu atari kuvuga ahubwo akazunguza umutwe. Gema mbona akuyeyo amaboko aho yari yahurije mu biganza mu ijosi, ubundi aranyambira cyane atangira kwitsa imitima, bigaragara ko hari ibintu byinshi ashaka kumbwira. Nuko mpita mubaza ikibazo afite maze arambwira ati shalewe, ntakubeshya ntabwo nzi ikintu nakubwira aka kanya kuko ndi kumva amagambo yanshiranye. Ndamusubiza nti kubera iki se amagambo yagushiranye kandi ari umunsi w'ibyishimo? Yego ndabyumva urahangayitse ibigiye gukurikiraho, ariko ndumva atari byo byibanze. Ikibanze nuko mama wawe ari muzima, ikindi kandi hano hantu harihishe ku buryo Gareth atazahamenya. Rero humura kandi utuze ibintu byose biri ku murongo. Gema ahita avuga gusa ntago nanone wakumva ukuntu nishimye kubera wowe, kuko ntago nzi niba iyo ntaza kukumenya nari kuzabona amahirwe nk'aya mu buzima yo kuzabana na mama wanjye gutya. Ndamusubiza nti humura mukundwa, ibintu byose Imana ibibizi kandi ni imipango yabyo. Icyangombwa nuko muri kumwe gusa, igisigaye ni ukumuvuza ubundi agakira neza, akongera akigirira icyizere cyo kubaho atihebye, ubundi agashaka uko yakongera kujya muri rubanda. Gema yahise afata ahubwo sheri, ukivuga kuri ibyo ubu nzahera hehe nshaka uko navuza mama wanjye, kandi ntashaka kuzamujyana kwa muganga kugira ngo batazadufatirayo. Gema yamaze kumbwira gutyo nanjye mbyibazaho, kuko twagombaga gushaka umuganga wo kumwitaho ku buryo azarinda akira nta muntu n'umwe umenye ko arwaye n'aho arwariye, ndetse akaba ari n'umuganga ugira ibanga ku buryo atazatuvamo. Namaze gutekereza gutyo Gema mubwira ko ari ikintu cyo gutekerezaho neza ku buryo tutagomba kubihubukira. Ambaza uko byagenda, nambaza niba nzamufasha gushaka umuganga wo kwita kuri mama we, kuko kuri we urwego agezeho n'urwo kwirinda abandi bantu bo hanze ku buryo kuva uwo munsi atazongera kuba Gema ukundi. Gema yamaze kumbwira gutyo ntekereza ko nta muganga n'umwe tuziranye mu buzima uretse Lisa n'umugabo we wigiriye iyo pe, kandi nkaba ntagomba kubibazanamo kuko ntago twakiranuka. Gusa sinamuhakanira mubwira ko yanyizera ko nzakora uko nshoboye kose umuganga nkamushaka. Gema namaze kumubwira gutya ambwira ko yishimye cyane kandi ntihazagira ikintu binyangirizaho, kuko mama we azakomeza kwihangana kugeza igihe azabonera umuganga. Gema namubajije uko ku ishuri bizagenda, ambwira ko azajya ku ishuri agaragaze ko yahinduye amazina ubundi bashyireho Suzimike. Mubwira ko icyo atari igitekerezo cyiza, kubera ko abayobozi b'ishuri bazahita bamenya ko n'ubundi ari Gema wahinduye amazina akitwa Suzimike, bivuze ko umuntu wese uje kumushaka azamubona. Gema namaze kumubwira gutya mbaza noneho icyo yakora kugira ngo asubire ku ishuri mu ibanga nta muntu n'umwe umumenye. Mubwira ko muri ako kanya nta kintu ndi gutekereza, ariko wasanga impamvu ari uko naniwe bityo areke ntahe mu kigo ubundi tuzasubire tubivuganaho. Gema yambajije igihe tuzongera kubonanira. Mubwira ko ejo ntarara nje kubareba ngo ndebe uko bameze mu rugo rushya. Ambwira ko azaba yishimiye kumbona nanone kimwe na mama we. Mubwira ko mukunda cyane bityo areke ngende ubundi tuzasubire ejo. Namaze kubwira Gema gutyo ahita yongera kumpobera, ubundi anyegereza umunwa we ubundi tunyunyusa udusukari dukeya. Ibyo birangiye ahita ndekura mbona mu kiganza cye akozemo, ubundi ampereza amafaranga ambwira ko ari aya tike. Mu kumara kuyafata mubaza impamvu ampaye menshi, ambwira kutabitindaho mpita mubwira ko yibuke tutagomba gupfusha ubusa amafaranga, kubera ko mama we azakenera ubuvuzi kandi hazasabwa amafaranga menshi. Gema namaze kumubwira gutya ambwira ko nta kibazo ngomba kugira, kuko amafaranga yibye Gareth ni menshi cyane, ndetse yanamaze no kumwiba ikarita yo muri banke ibitseho akayabo k'amafaranga, ku buryo mu gitondo arazindukira kuyabikuza Gareth ataratangira gusaka niba hari ikintu yibwe. Gema namubajije niba byizeye neza, ambwira ko nta yandi mahitamo afite, kuko imyaka yose bamaranye mama we ari umukene, bivuze ko ayo mafaranga ariyo mama we yagakwiye kuba yarakoresheje kuva mu myaka myinshi ishize, bityo Gema arajya kuyiba mu buryo bwo gusubiza mama we agaciro.
Gema namubajije agaciro k'ayo mafaranga uko angana, ambwira ko ari miliyoni 19 z'amadenari. Mu kumara kumva ko kayabo k'amafaranga mpita ngira igitekerezo nakwita icy'ubusazi, ariko mpitamo kukibwira Gema, nuko mpita mubwira nti Gema, ntago nzi niba ibyo mbwiye ari ukuri cyangwa se bishoboka, ariko aramutse ari ukuri kuri njyewe nakumva ari nk'amahire. Urabizi ko umutekano wawe na mama wawe ari cyo kintu dukeneye muri aka kanya, kugeza igihe Gareti azagwira mu mutego yateze. Bityo uramutse ugiye gufata ayo mafaranga ukagira amahirwe ukayabona, ese ntago byashoboka ko wahita uva muri kaminuza nkuru y'igihugu ukajya kwiga muri kaminuza yigenga wirihira, ko muri ayo mafaranga haba harimo menshi cyane. Nagira ngo mbamenyeshe ko dufite indi nkuru yitwa Icyobo cy'Ubugwaneza twatangiye kubagezaho. Iyo nkuru urayisanga kuri channel yitwa Imirasire TV 2, akaba ariho yose izatambuka. Nanagusaba kugiriye umuhate twayishyizeho kugira ngo iboneke, wadufasha rwose ukajya kuyumva kuko uretse n'ibyo ni nziza. Linki iri hano hasi muri description, cyangwa se iki gice nikirangira urahita ubona Icyobo cy'Ubugwaneza ukandeho uyumve, ntiwibagirwe no gukanda kuri subscribe kugira ngo iyo nkuru uzayikurikirane yose, ndetse n'izindi zizahanyura n'ubundi ninjye uzabuzihanyuza. Murakoze, murakarama.